abantu bamwe babi babona ibintu bigenda neza bakabyitirira satani ngo bwagikuzemo ngo hari abantu bagikuzemo ngo uriya ni umwuka ngo afite ngo utuma abantu bamukurikira ngo bari abantu si gusa ni gusa ahubwo haba hajemo umucyo habeho umucyo ngo umucyo urangije ubaho Imana ishimwe cyane ndashaka kwatura umucyo torero rugero rikabamo umucyo naho uvuka uzi ko hari igihe umucyo ugenda ukagera aho uvuka ugasanga ibintu birikora utavunitse umucyo ukagera aho uvuka cyo ni kuvuze ngo Imana iravuga ngo habeho umucyo ubaho ni kuvuze ko muri uyu mwaka ugiye kohereza umucyo mu bantu bawe ngushimira mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo ko ubana natwe kuri Prophetess Mama Lionel. Turi kumwe na Prophetess Mama Lionel, umubyeyi wacu, umuhanuzi, umuvuga butumwa. Reka nere kuvuga ngo ni byose kuko byose ni Imana, ahubwo Imana ni byose muri we. Muraho neza mubyeyi? Uraho umeze neza? Yego ndaho ndashima Imana. Amakuru ni meza, Imana ihabwa icyubahiro. Mwari mumeze neza? Tumeze neza, ubwami bw'ijoro buradushyigikiye. Umwaka muri ku enjoyinga nta kibazo? Tiko enjoying, urabona ko uriya mwaka tugezemo butukandagiyemo kandi twumva dufite amashimwe yuzuye mu mutima, yuzuye n'akanwa k'iby'Imana yakoze kandi bitakoze igiye kubikora muri uyu. Igiye kubikora ndetse cyane kandi vuba. Imana igiye gukorana umwete nayo, hari ukuntu igira umwete. Hari ukuntu ikora nayo igashyiramo umwete. Hari igiye gushyiramo umwete mu bintu byose. Wihembe muhembe vuba hano mihane vuba. Kocho. Yes, nshimira abantu nukuri by'umwihariko tubana hano kuri Prophetess Mama Lionel, abantu badahwema kutwereka yuko muri kumwe natwe, badahwema kutwereka yuko mudukunda mugashigikira ivuga butumwa rya Prophetess Mama Lionel, by'umwihariko abantu mumuba hafi muka basha no kumushigikira mu bifatika. Wadusenyera Imana tugatangira mubyeyi. Turagushimiye cyane, niwe Imana wenyine waturinze, niwo dutera inkunga, niwo dutungira ubuzima. Buri munsi turakubona mu gihe duhumeka umwuka nta bombone zicometse, iri nishimwe tubona byihuse. Uraturinda bugacya bukira, izina ryo rihabwa icyubahiro. Udufashe mu bintu byose, mu magambo yose tugiye kuvuga, dushyigikire mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen. Yego murakoze cyane. Uyu munsi wa none abantu bakurikiranye Prophetess Mama Lionel bitega iki, ubazaniye iki muri uyu mwaka mushya muhere ku buhanuzi, ku mugoroba w'ubuhanuzi? Ni umugoroba w'ubuhanuzi, ni umwaka w'ubuhanuzi kandi bwo butabikwa muri agenda, busohora. Ni ubuhanuzi bubikwa kuri banke, bwo kuri banke bukajyayo, bwo muri stock bukajyayo. Ntabwo ari ubwo bubikwa muri agenda. Itangiriro rimwe umurongo wa 3, Imana iravuga iti habeho umucyo, umucyo ubaho niryo. Nubwo buhanuzi burihuse, umurongo urihuse n'ubuhanuzi bugiye kwihuta. Yego, uko uyu murongo ari wihuta ni nako n'ubuhanuzi bugiye kwihuta. Imana iravuga iti habeho umucyo, umucyo ubaho. Hari ibintu bigiye kubaho muri uyu mwaka. Aha ni igihe Imana irema ibona isi ntiryoshye, ibona ni ibintu bitaryoshye kuko Imana ikunda ibintu biri fenyore, ikunda ibintu byiza mu miterere yayo, ikunda ibintu biri dekore. Hanyuma ibonye ko atari nziza itangira kurema, itangira kumezaho ibyatsi, ibiti, inyamaswa, ariko igira igihe ibona bizapfa ubusa. Iravuga iti reka tureme umuntu agira ishusho nk'iyacu, ategeka ibi bintu. Ibyuka kare iravuga iti umunsi none ngiye gukora muri habeho. Iyi Mana rero nayo irahanura. Ariko usundi yatanga kanwe itavuga. Ubundi niba yahanuye bikaducamo, ariko ubundi niba yahanuye. Imwe ntegeze kugira ikibazo mbwira Yesu nsengera. Ngo wahe kivuze bari onsengera. Rero Imana nayo iba yahanuye kabitunyuzamo, ariko niba yahanuye. Ntavuga iti noneho ubu habeho umucyo. Ndashaka kuvuga umucyo. Umucyo ugera hacize umwijima hakabona. Kandi nimvuga umucyo ugira ikintu kuri uri wawe kiza ari umucyo. Hari igihe ugira amafaranga ariko ukabona ntaje ari umucyo, ukabona aje ateje impagarara mu rugo. Iki kintu bacyumve kuko ndashaka ko uyu mwaka abantu haba umucyo. Hari igihe ugira abana ariko ukabona ntibabaye umucyo, batangiye kugutesha umutwe, kujya mu biyobyabwenge, gutwara ibinyendaro, ukabona ntibibaye umucyo. Hari igihe ugira inzu ukabona si umucyo kubera iki iri muri credit, nturisinzira, nturyama ko nasi umucyo.
niyo mpamvu bavuze ngo habeho umucyo umucyo ubaho numva ashaka gusengera abantu mu kanya nta nubwo ndi butinde natura umucyo muri bo habeho umucyo umucyo ubaho Imana iravuga bikaba yategeka bigakomera niko iteye iyo ivuze ibintu biraba iyo itegetse birakomera kandi ibintu byose biramwumvira isi n'ibiyuzuye n'ibye ariko hari ibintu nshaka ko bibaho ku bantu badukurikirana mu buzima bwa buri munsi Imana ihabwa icyubahiro ndumva nshaka ko hari ibintu bibaho kandi bikabaho Imana ihabwa icyubahiro iwawe hari ibintu nshaka ko bibaho habeho umucyo sibyo no mu biryo bize mu mucyo swari ibiryo biza mu mucyo ugakora stock ikaza mu mucyo ugategereza kwishira gahibe karenze ukwezi buryo bayaje mu mucyo bazanye n'umucyo wari wagira umucyo ugatwita umwana nk'ababyeyi bamfasha kubyumva inda ntikugwe nabi ukayibyara neza bitagoye umwana agakura atarushya atagora hakarinda ajya kwigatagora abo wa mbere buryo haba haje mu mucyo amina umwana agatsinda ugahabwa ibihembo by'umwana wabaye wa mbere hakakwicaza habona burya haba haje mu mucyo niyo mpamvu nshaka ko uyu mwaka ibintu byawe biza mu mucyo Imana ishimwe wari washinga itorero rikazamo umucyo hani gihe riza mu mwijima rero ndashaka kwatura umucyo washinga itorero ukabona abantu bariyongera ukabona abantu barakira ibintu byose bikagenda neza bikazamo umucyo nubwo abantu bamwe babi babona ibintu bigenda neza bakabyisitirira satani ngo bwagikuzemo ngo hari abantu bagikuzemo ngo ura n'umwuko ngo afite ngo utuma abantu bamukurikira ngo bari abantu si gusa ni gusa ahubwo habahajemo umucyo habeho umucyo ngo umucyo urangije ubaho Imana ishimwe cyane ndashaka kwatura umucyo torero rye rikabamo umucyo ndashaka kwatura umucyo muri business hari ukuntu haza mu mucyo washora wa make kunguka menshi ukabona wahembye abakozi ibintu byose wabyishyuye hasagutse inyungu burya business baje mu mucyo witeka bakore muri habeho umucyo ubaho muri business turawiherezayo umucyo amina mu rugo wawe uhereye muri saro ukagira mu cyumba uryamaho cyabi cy'abana n'icyawe n'umugabo habe mu mucyo mu izina rya habeho umucyo mu bana nibaryama ntibarote nabi ngo barare bashikagurika twohereje umucyo aho abana baryama ntibakarote nabi twohereje umucyo mu cyumba cyawe ku buryo n'umuzajya mugera mu cyumba ibiganiro byiza urukundo rwinshi kubera umucyo wahageze turohereza umucyo muri shambure yawe kwa Jinara Yesu ko numva nohereje y'umucyo akira umucyo w'Imana mu izina rya Yesu turohereza umucyo ugenda ugere umucyo ugenda ugere naho uvuka siko hari umucyo ugenda ukagera aho uvuka ugasanga ibintu birikora utavunitse umucyo ukagera aho uvuka ugasanga umucyo wamuritse wageze aho uvuka mu bavandimwe mu babyeyi muri famiye uyu mucyo mbega tuciye feri nucike feri ugende mbese wacitse feri uhita muri hose Yesu we uyu mucyo nucike feri wirukanke nta feri nta rutangira ugera aho uvuka ugera aho washatse ugere muri business ugereyo mu bana ugereyo ugende umva ucike feri ugere mu nshuti umucyo habeho umucyo ukabaho turatura umucyo ku bantu b'Imana bagize amahirwe yo kwinjira muri uyu mwaka ibintu byose bakorana bize mu mucyo ucuruza haje mu mucyo usenga haze mu mucyo uririmba haze mu mucyo turatura umucyo mu izina rya Yesu Imana iravuga iti habeho umucyo ubaho Imana ishimwe ndafashijwe ndumva ashaka gusengera abantu ibintu byabo byari byaracuze umwijima haze umucyo ibintu byari byaranze business yo yaraje mu mwijima haze mu mucyo akantu kose wateganije gukora ukamuna satani azanye mu mwijima tugiye kwatura umucyo kwa Jinara Yesu Kristo ndumva ngiye gusengera abantu b'Imana Mana nyiringabo kohereje umucyo mu bigo by'amashuri Alleluia kohereje umucyo mu mavuriro
mu bitaro aho abagore babyarira, muri pediatri, muri urgence, muri chirurgie, twohereje umucyo muri dermatology, twohereje umucyo muri serivisi zose zo kwa muganga. Habeho umucyo, umurwayi wese winjiye akiri izina rya Yesu. Turohereza umucyo, aleluya, mu batumvira Imana twohereje y'umucyo. Turohereza umucyo muri izi ngo, habeho umucyo. Ni kuvuze ngo Imana iravuga ngo habeho umucyo, umucyo ubaho. Ni kuvuze ko muri uyu mwaka ugiye kohereza umucyo mu bantu bawe. Twohereje umucyo muri iki gihugu cy'u Rwanda, umucyo mu itorero. Turohereza umucyo, ni habeho umucyo mu izina rya Yesu. Urakoze Mana, ndagushimiye kuri Imana y'amaboko. Iyo utegetse birakumvira. Tegeka umucyo ukumvire mu bana, tegeka umucyo ukumvire mu ngo, tegeka umucyo ukumvire muri business, tegeka umucyo ukumvire mu nda zitabyara, tegeka umucyo ukumvire mu bana badatsinda batsinde, tegeka bikumvire. Iyo uvuze biraba, wategeka bigakomera. Umucyo nubeho. Ndagushimiye kuri Imana nyamana, ugiye gukora ibirenze ibyo nsabye. Mbisenze shima mu izina rya Data wa twese, Umwana n'Umwuka wera. Amen, amen.